Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe, nkwifurije umwaka mushya muhire wa 2024. Tuje mu makuru yacu yo ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 2024. Ni ikiganiro cya nyuma gisoza umwaka wa 2024. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Umushakamba fatanije na mugenzi wanjye Sentama, tugaruka mu makuru yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Sentama, umwaka mushya. Umwaka mushya muhire Mushakamba. Yego, kuri twese n'umuryango wawe n'imiryango y'abadukurikira bose rwose, n'abakunzi bacu bose, abakunzi b'umuco wacu TV, abakunzi ba radio televiziyo n'uruye mashariki bose tubifurije umwaka mushya muhire wa 2025. Yego, twakomeza mu makuru. Yego, twinjire mu makuru. Turavuga ko ari amakuru asoza uyu mwaka, by'umwihariko amakuru yaranze uyu munsi, nayo amakuru yararimo amasasu. Yego, watugezaho ingingo ingingo z'amakuru yacu rero tugiye kuganiraho. Ingingo ya mbere iragira iti Sake 23 ARC ihahereye ubunani Burura Special Force ya FARDC. ngo irabakubise Mushakamba. Irabakubise pe, yinjije mu bunani nabi cyane. Burya iyo hagiye umusirikare wo mu rwego nka ruriya baba bababaye. Wibahisha cyane, babwire ko ari koroneri wa Special Force. Ejo hapfuye koroneri, uyu munsi hapfuye koroneri. Kandi Mushakamba narakubwiye ni uru rugamba sinzi icyo rupfa n'abantu bari ku rwego rwa koroneri. Arega buriya iyo ushaka gukubita umuntu ukamubabaza uhera kuba ufite imbaraga. Yego, ushaka kubabaza abantu uhera kuba ufite imbaraga. Yego. Reka dukomeze rero. Ingingo ya kabiri turanyarukira Kanyabayonga turebe ukuntu bijije umunsi mukuru wa Noheli. Yego, mu mbyino ziryoshye cyane. byari ibyishimo. Ikindi tuza kureba, turareba uko M23 AFC yemeza ko inyamaswa zo muri pariki ya Virunga zishimiye umutekano wayo, zishimiye umutekano zahawe na ARC M23. Ikindi turareba uburyo umuryango w'ubumwe bw'Uburaya waheje wahaye akato kakao. Yego, kakao n'ikawa biva muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku isoko ryayo. Ubwo ntabwo bikemerewe kujyanwa ku isoko ry'ubumwe ku isoko ry'ibihugu bigize ubumwe bw'Uburayi. Nkwanga ubu byabaye magendo kugerayo. Kugerayo ni magendo. Ingingo rero nizo ngizo Mushakamba. Yego. Reka ariko harya ushaka kumva Sake? Mbere yo kwinjira Sake. Ariko mwumvishe Sake ukuntu washyushye. Sake mbere yuko tuhinjira, banza umbwire uburyo umuntu wese ufite uburwayi bwo mu mutwe mu mujyi wa Goma atorohewe. Hariya rero Goma, niba nabyita umukwabo, hari itangazo ryasohotse rivuga ngo ubonye umuntu urwaye mu mutwe babita ngo ni abasazi hariya. Yego, ubonye umuntu urwaye mu mutwe wese ngo amutangeho raporo bamufate. Ariko nta kindi babikorera. Impamvu ngo babikora ngo hari igihuha ngo u Rwanda ngo rwohereje abasazi kubaneka. Abasazi se bahabwa misiyo. Kongo narakubwiye igira udushya Mushakamba. Ahubwo tumye nibuka ya ndirimbo ngo guverinoma defu. Abasazi bagiye gufata abandi. Cyangwa nabo barafatana. Karagaciyemo ariko nanone k'amakuru ariho. Yego. Twakwinjira Sake noneho tukumva. Reka Sake rero, Sake tuhinjire dutya. Sake ngiye kubakwinjiza muri ubu buryo wumva uyu muntu. Yego. Wumva uyu muntu ashobora kuba ari uwo mu Isake.
Sake ni Iraq, Sake make ni moto kabisa. ati Sake ni umuriro cyane. Make Sake saa hii ewa. Aho ni kuri aya manywa y'uyu munsi ati Sake, mbese kuri aya manywa ni ibindi bindi. Gutongana kabisa. Ni ukwirinda. Nguko rero ko Sake byiriwe Mushakamba, noneho reka twinjire muri Sake. Umugabo atwinjeje neza muri Sake. Sake habereye ibiki? Sake hiriwe umwoto, hiriwe umuriro ukomeye cyane. Yego. Ariko ni umuriro watangiye kugurumana ejo. Yego. Ubwo basheringaga mu bice mu Venturi controller. Urumva ryajwe twakinye ejo mu makuru. Yego. Bapanika bavuga ngo hanaha ngo hageze ngo ni imodoka za gisirikare ngo ibiki byose. Byahuje ariko nuko bihari hari umugambi w'uko bifuza kuba bakanga mu Venturi kugira ngo kuko bari bahawe amakuru ngo ko ushobora kuza kubabuza kurya iminsi mikuru. Ariko ni umugambi bari bafite wo gutera mu Venturi mu bice controller, ariko umwoto imisozi ya Sake barayitwika, amazu ahari nayo barayatwika ngo yaba ariyo mu Venturi yihishamo. Ni sharing zatangiye ku munsi w'ejo bwana Sentama. Nabonye amazu yaka. Yego gurumana. Nayo ibyari byo mbona. Ibiti barasabikagwa. Ibiti nta kintu cyitwa ikimera kiri ku butaka bwa hariya, nabonye byose byarahiye. Ngiberwa ibyari byo ndavuga ni ibiki noneho muri Kongo. Ibyo rero babikoze. Yego. Barasharinga rwose za sharing zabo z'imiriro. N'abizasarangwe zibonye basherinze ziva mu misozi zirimanukira. Yego. Zegera hafi mu santere. Yego. Ubundi nabo bamaze gusheringa hari special force abasore bagera muri 600 biteguye ngo batojwe bihambaye. Yego. Ubundi nabo binjira neza muri Sake biteguye kuzamuka mu misozi ngo bajye kureba abo bishe. Ndetse no guhorahoza cyangwa no gusonga bakomerekejwe n'ibyo bisasu. Yego. Uko binjiraga rero niko biyinjizaga mu minywa y'imbunda za M23. Yego. Maze M23 irabarasa koko. Kugeza ubwo Colonel Muvunja Buholo wa FARDC Special Force intare za Sarambwe zamurashe agahungishwa byirukanka cyane byihutirwa akajyanwa mu Bitarigoma. Yagera mu Bitarigoma umwuka we wanyuma akawuhumekera aho ngaho. Yego. Ni imirwano cyangwa se umwoto nk'uko twatangiye tubyumva utari woroshye. Kuko nubwo tuvuga Special Force ntabwo yari yonyine. Yego. Hari aba FDLR. Yego. Abo nabo bahakubitiwe ku buryo bikomeye cyane, ku buryo binjiye mu mwaka barinjirana muri uyu mwaka gahinda. Bahawe ubunane bukomeye cyane, niyo mpamvu navuze ngo ubunane burura. Yego. Aba bagashoza ntambara ku ntare za Sarambwe rero binjiye nk'uko nari maze kubikubwira. Yego. Rugikubita bamaze kugera muri target 15 ba Special Force ya FARDC intare za Sarambwe zabishe bahita bapfa rwose. 31 ba Wazalendo bapfuyeho bagwiriwe n'ibisasu. Uko intare za Sarambwe nubwo byagenze gutyo nakubwiye ngo bamwe bamanutse n'ubundi babasubije. Yego. N'ubundi habayeho kubasubiza nta umuntu yakurasa amabombe ngo wicecekere kandi nawe hari ayandi wicariye. Yego. Uko niko byaje kugenda. Ubundi birangira FARDC ihuye n'uruva gusenya. Amakuru rero akemeza ko yego imirwano usibye muri Sake no muri Masisi handi hari imirwano n'ubundi itari yoroshye. Ariyo tubugende tureba muri aya makuru yacu. Amakuru rero akemeza ko hari imirwano yabereye ahantu hitwa niba ari Ruhanga. Yego, Ruhanga. M23 yacakiranye na FAR na Nyatura na FDLR. Ubundi M23 irabarasa bikomeye cyane ku buryo
amakuru yemeza ko abapfuye ari bo benshi. yego Turaza gusanga imirwano uko yabaga yego Sake na Bweramana hari imirwano na Bweramana rwose koalisiyo yari yatatse batungurwa no gusanga intare za Sarambwe zihagaze bwuma, ubundi zirabarasa basubira inyuma birukanka. Ubona ko ni ibintu bashatse wenda bumvaga ko M23 yabihugiye muri Nuza, yabihugiye mu minsi mikuru mu bice M23 kontrola, ariko inkiko zayo cyangwa se aho igabanira n'abanzi bayo abahari baba basinziriye. Byaje kurangira rero intare za Sarambwe ziberetse ko zihora ziri maso ibihe byose. Amakuru aremeza ko no muri Nyiragongo habaye operasiyo ikomeye yo gutsinsura FDLR, aho FDLR zihaye M23 yabonye zitangiye kukebakeba zishaka kureba mu bice byabo, intare za Sarambwe zikabakubita. Hari abakubitiwe muri Rusayo ya kabiri, abandi bakubitirwa mu Kibaya. Ni amaoperasiyo yabaga birumvikana bayagiye aba mu buryo bwa bucece, ariko umuntu urigoma kubera aya maoperasiyo, ibibombe n'ibindi, ntabwo biri buze gutuma umuntu urigoma arya ubunane neza, cyane ko banababujije guhurira hamwe. Bari no ku bwoba Mushakamba, afite ikintu cy'ubwoba, ngira ngo warabibonye bababujije n'iminsi mikuru. Yego, numva ko n'ubundi umutima urahagaze ntabwo uri hamwe. Mu mbunda zasharingaga muri Masisi Sake, tugarutse Sake, hari BM ziri ahitwa ku Kimashini Mugunga. Yego, izo nazo ziri mu zasharingaga muri ibyo bice mu M23 controller, kubera bazi ko BM intare za Sarambwe ziyibonye zitayisubiza, basigaye basharingira kure, bayitereka kure aho intare za Sarambwe zitapfa kuyigeraho ngo ziyifate. Muri iriya mirwano ngo BM ni imari ishyushye. Ishyushye cyane, arega BM si ikintu. Ikintu kirasa cyambukiranya imisozi. Ariko ngo iranahenze. No guhenda irahenze, yego. Irahenze cyane. Nubise ko ihenze. Gusa hari izi ntare za Sarambwe zicariye. Yego. Bizi ko hari zagiye zifatwa. Yego. Ariko nyine bura igihe cyazo nikigera zizakora. Nibakomeza kurakaza intare. N'ubundi ntabwo intare ntiwayikora mu jisho kabiri. Bagakora mu jisho kabiri, biri aho ngaho ituje, washaka kuyimenyera ubundi ikakwereka. Nayo makuru rero yuko byari bimeze Sake, hari nawe ufite cyangwa se commentaire twabyumva. Ariko hari umuntu utatubwiye wahaguye, wa mukoronere ninde, amazina yamenyekanye ntaramenyekana? Natangiye mukubwira, ariko reka tumusubiriremo abadukurikiye. Yego. Yitwa Koroneri Muvunja Buholo. Yego. Wa FARDC Special Force. Yego. Imyitozo yahawe yose ipfuye ubusa. Ubu Special Force Muvunja yitahiye. Aba Special Force barahawe imyitozo ihenze cyane, ko yose irangiriye Sake. Kumutakaza buriya baba bahombye cyane. Gutakaza Koroneri wa Special Force n'igihombo. Agera aho yarageze, zaba n'undi ugera aho uri yarageze, ni ibintu bihenze. Ibintu bihenze cyane, buriya n'amapromosiyo y'abariya ukuntu bajya barangiza, kenshi bakunze kurangiza ari bake. Yego. Bakunze kurangiza ari bake kuko bihenze, kuko ntabwo ari uguhenda bose bayirangiza, ndetse hari n'abayigwaho. Si uguhenda gusa mu mafaranga, ariko birahenze no mu mbaraga zo kubikora, kubona umuntu ubyihanganira akabikora akabirangiza. Yego. Nabyo ubwabyo birahenze, ntabwo byoroshye. Ngo hari n'ababurira umwuka ku ikosi. Niyo mpamvu usanga kurangiza ikosi nk'iriya biba bigoye, gutakaza nk'uriya rero FARDC. Kandi noneho n'ikindi, ntabwo aba agiye ari wenyine,
ntabwo aba agiye ari wenyine, aba agiye afite abandi bamuherekeje bisasiye bagenzi be cyane akenshi bato kuri we. koroneri yapfuye, abarinzi be birumvikana baba bahashiriye. Rero ni ikintu cy'igihombo, ni igihombo kuri FARDC ko ntabwo abasize icyuho gikomeye ku buryo kuzakiziba biba bibahenze cyane. Yego. Reka dukomeze twigire Kanyabayonga. Kanyabayonga duheruka kubabona bimeze neza cyane, ari ibintu byiza. Bari mu minsi mikuru ya Noheli bishimye babyina, kugira ngo wababonye Mushakamba. Yego nababonye, buraza gushyiraho twumva imbyino babyina, n'abapadiri rwose banogewe. Kanze bashyireho, ariko ni ibintu byiza, urabona ko baberewe cyane. Iyi Kanyabayonga rero twibutsa abantu ko hari igihe yari isibaniro. Yego. Hari igihe yari isibaniro na Kirumba na Kayina. Kanyabayonga ngira ngo umuntu wese wakurikiye intambara, yego, mu kwezi kwa gatanu, yego, kugera mu kwezi kwa karindwi, yego, arayizi bihagije kuko twarayivuze, turayivuga pe. Iberamo imirwano y'amezi hafi 3. Yego. Ariko birangira ifashwe neza cyane. Imirwano ikomeye, ariko nanone Kanyabayonga ifatwa ryayo ryabaye ikintu gitangaje ko ntabwo abantu babyiyumvishije uburyo ifashwe. Babanje kuvuga ko yafashwe, abandi barabihakana, bigira bite. Intare za Sarambwe zanga kuyinjiramo, zikambikira muri ya misozi yizengurutse, ikikijwe n'imisozi. Noneho biza kugera igihe bamwe baba bayifite igice, abandi igice, FARDC turayifite, abandi turayifite, bikaba amayobera. Ariko biza kurangira wa mugani uko bavugaga ngo amegenguwa. Kugenguwa rero ni ijambo ry'igiswahili. Hariho kugenga ni ukubaka, ni nko gushinga ikintu ukagiteranyiriza ahantu. Kugenguwa rero ni ugukuraho cya kintu wari waragenze, nyine wari warashinze, warateranyirije ahantu. Nko gusenya. Reka tuvuge ni wenda ufite ziriya mbunda nini, wazizanye ari ibice bidateranyije, ugeze ahantu uraziteranyije, ubwo ngubwo bavuga ko wazigenze. Noneho uwo murwana akomereye nabi, urasumbirijwe, ugatangira kuzifungura uzitwara ibice bice, wazigenguye, wazifunguye nyine, wazishwanyaguje, uragiye, urahunze. Yego. Ngibyo rero kugenga no kugenguwa. Tombe za Kanyabayonga zari zarabaye isereri mu bantu. Ariko byaje kurangira ifashwe, nibyo irabohorwa, ubu bameze neza, ndetse yafatiwemo intwaro zitabarika, amadepo menshi cyane. Chiko araharongera arahasebera. Chiko byaramuyobeye, ntabwo yasebye rimwe, ngira ngo uburasirazuba byaramunaniye pe. Byaramunaniye kuko yasebye inshuro nyinshi, yasebye za Rucuru, yasebye hehe. Hari umuntu bafunze, twari tuzi ko bazafunga Chiko. Hari umukoronere bakatiye ngo yatanze ngo ububiko bw'intwaro. Je nari nzi ko ari Chiko bazabiryoza. Cyakoze uburyo baburanisha abasirikare, sinzi icyo Chiko yatanze. Chiko ariko ntiwamubonye yagiye muri Ituri, ntabwo yagiriye muri Ituri ubusa. Nta muntu wahawe wambuye intwaro nyinshi nka Chiko. Chiko ni uwa mbere we na Kirumwami na Kabundi. Kabundi we naba nawe yishumbushije umugore. Yerekere video. Reka turebe video. Yego.
ni video rero twibutsa abadukurikiye, ni video igaragaza umunsi mukuru wa Noheli muri Kanyabayonga. Reka tugende. Biraryoshye Mushakamba. Ntabwo dushobora gusemura izo mbyino babyina. Urashyiraho abadukurikiye birebe. Ati kuri uyu wa 25/2024 z'ukwa 12 2024 ndasemura uyu uvuga igifaransa ubisobanura. De la nativité du Seigneur, la paroisse Saint-Charles Lwanga à Kanyabayonga a dit. Ati kuri paroisse Saint-Charles Lwanga i Kanyabayonga habaye umuhango wo kwishimira wo kwizihiza ivuka ry'umwami Yesu. Au rythme de rire et de chants d'enfants, célébrons Noël dans une ambiance festive et chaleureuse. Ati Noheli rwose yizihijwe ku buryo bushimishije bushyushye. Ati imbyino z'abana babyinnye zafashije gususurutsa abantu. Cet événement organisé sous l'égide de l'Alliance Le Congo a. Ati uyu ni umuhango wateguwe na Alliance Fleuve Congo. Urabyumva? Rassemblé de nombreux enfants et des jeunes venus de localités environnantes. Ati wahuje abana ba urubyiruko ruturutse muri za lokalite zikikije Kanyabayonga. Notamment Kirumba, Kaina et Kanyabayonga. Na Dès Kanyabayonga. les premières heures de la journée, Mu masaha abanza ya mu gitondo y'uwo munsi, les routes étaient déjà très animées. ati imihanda yari yuzuye bakubise buzuye. Des décorations et des chants de Noël des habitants de cette contrée défilaient de partout. Ati hari habayeho gutaka ahantu hatandukanye. Hari n'indirimbo za Noheli hose aho warebaga hose warabibonaga. Les enfants, tout joyeux, ont participé à diverses activités récréatives et éducatives. Ati abana bishimye bagize uruhare mu bikorwa byo kunezeza abantu, mu bikorwa byo gushimisha abantu. Renforçant ainsi le lien d'amitié et de solidarité entre les différentes communautés. Ati ibi ngibi byatumye rero habaho ubusabane hagati ya kominote zitandukanye. Mushakamba biraryoshye cyane. ariko iruhande niba uhareba ndabona imodoka niba imodoka ipakiye ibintu byinshi by'imifuka y'umweru bimeze nk'amakara. Ntiwamenya ngo ni amakara cyane iki nuko biri mu mifuka nta nubwo ari iyo yonyine, hari indi. Urebe haruguru yayo hari indi ijya kuba icyatsi kibisi, iki irahari ubururu, ipakiye ibintu bimeze nk'imbaho. Ibyo byashoboka, urabizi ko hari hanyura imodoka nyinshi. Yego. Urabona n'abapadiri bari babukereye bambaye amakanzu. Birumvikana ntibyari kubura. Byari biryoshye, byari bishyushye. Ahantu FC yagezeho haba hatekanye rero byishimo. Harimo abaskuti. Ndabonamo n'abaskuti. Abaskuti n'abasaveri ni ngombwa ntibabura abapadiri. Ndababona buzuyemo. Abaskuti nibo baba bashinzwe umutekano n'abasaveri wo kwa padiri mu birori nk'ibi. Ndabonamo abapadiri. Aho rwose ntibabura. Ariko Mushakamba, padiri wariya twajyaga tuganira narinzi. Yego. Banza ari ugihari. Banza ari ugihari. Uzongera umuvugisha wumve niba ari we. Niba ajya twumva rwose Padiri Valere turamushuje. Uzamuvugisha wumve niba ari we, nitujyayo azaduha umutobe wo kwa padiri. Yego. Mushakamba hamwe ni amarira, ahandi ni ibyishimo. Ibi bintu bavugaho iki kuba ahantu barahita ngo ni mu Kirebere.
kubera niko bahita ko M23 bayifata nk'inyeshyamba. Noneho hariya urabona ko bishimye, ariko mu ruhande ruyoborwa na leta nta byishimo bihari. Usanga aho barababuza iminsi mikuru umushakamba. Nibyo niko bigomba kugenda, kuko leta yarinangiye, leta yahisemo ndabyita guhitamo ikibi. Yego, kuko biba buri munsi, umuntu arapfa, umuntu arica undi, ntahanwe, ejo akarekurwa. Rero icyiza kiriho ni uko AFC M23 ibyo iri gukora biriho guhura neza n'ibyo yabwiye abantu iharanira. Byari kuba bibabaje mu bice ikontorora abantu batari kwizihiza iminsi mikuru, kandi yarabwiye ko ibazaniye kwishyira ukizana, ibazaniye kunezerwa, ibazaniye amahoro, ibazaniye ibyishimo. Kuba rero bibonetse, imvugo ibaye ingiro. Icyo nakubazaga, urabibona ute kuba ahagenzurwa na leta aho barababuza kwidagadura nka kuriya, kwishima, barababuza iminsi mikuru, ariko ahandi ugasanga iminsi mikuru barayizihiza kandi bishimye bidasanzwe? Ni ibisanzwe. Ikiyo bigaragaza cya mbere cyangwa uko mbibona, biragaragaza buri wese icyo amariye rubanda. Yego, ubaha ibyishimo abamariye kubaha ibyishimo n'umunezero n'ubwisanzure, nk'uko buri wese avuga ko, kuko yaba leta yaba M23 bita inyeshyamba, bose bavuga ko baharanira ineza y'abaturage. yego, rero uharanira ineza y'abaturage nubaha ibyishimo. Naho babuza kunezerwa, aho tubona umuntu apfa buri munsi, yicwa ku manywa y'ihangwa, akicwa n'ingabo za leta, agasahurwa, nabo bafatanije bakabimushinja. Ejo twahoze tubigaragaza ibibare abazarendo bo muri Rubero. Ikigaragara nyine nta neza leta yifuriza abaturage, kuko irabivuga ku munwa ariko mu bikorwa ntibiboneke. Ariko twajya kureba kuri M23 mu bikorwa bikagaragara. Icyo nicyo bigaragaza rero, bwana Sentama. Yego. Birumvikana mushakamba, biragaragaza wahagurukiye ineza y'umuturage, gufasha umuturage kumererwa neza, kumwitaho, kumuha umutekano. Biragaragara. Naho iyo ugiye mu ruhande rurimo leta, usanga ngira ngo iyi ngingo uyigeranije n'amakuru twaraye dutangaje, usanga ni ibintu bihabanye, ni ibintu bitumvikana. Ko ubwo umuntu uti bariya ni inyeshyamba, ni urugero, bariya ni leta, mu myumvire y'umuntu yakabaye yumva ko muri leta ariho baho umuntu umutekano kurenza ahandi ahari inyeshyamba. Ariko noneho hariya biranyuranye. Ngira ngo mu nkuru twaraye tuvuze nimugoroba mushakamba, twagaragaje ko wibuke muri ya video ya Wazarendo, aho bagaragaza ko ingabo za leta zigera ahantu haba hataranarwanirwa, zikarasa hejuru kugira ngo zitatanye abaturage, zibone uko zibasahura. Bwana se nta mutiri w'uruhamo. Yego. Cyangwa ngo ujye kure. Yego. Niyo mpamvu havuka imitwe. Yego. Myinshi mu mitwe ivuka niyo kurwana kuri bene wabo, kuko leta yananiwe kubarinda. Yego. Niyo kwirinda, kuko leta ari ibasahura, ari ibiba. Yego. Kwirwanaho niyo mpamvu iriho. Yego. M23 niyo mpamvu iriho. Yego. Nubwo bo bahisemo gushinga indi mitwe yabo, ariko hari indi mitwe itandukanye itari gufatanya na leta. Yego. Nayo y'abahema n'iy'abandi, nayo yavutse kuko leta yanze kubarinda, ahubwo bakicwa na leta, bagahitamo kwirwanirira. Rero nta gishya, tubivuga buri munsi, nta gishya kuri leta, nta kizizaha abaturage, kuko ntiyakibahaye kare. Niyo mpamvu bahisemo kurwana, kuko aba bari kurwana n'abaturage bayo.
yego ni abaturage bayo bahisemo kurwana, ni abari abasirikare bayo banze imico banze kuba igisirikare kirasa cyangwa gitoteza abaturage bacyo, bagahitamo noneho kurwanya iyo leta bakoreraga. yego Mu gihe cyose bikimeze gutya, mu gihe tucyumva intambara, mu gihe tukibona imitwe itandukanye ivuka, byose ni uko Kongo ari ubuyobozi bubi, ifite ubuyobozi bubi, kuko nibuvaho iyo mitwe yose iziripotinga ijye mu maboko ya leta, batanga intwaro, baba basivile, bubaka igihugu kizima. yego reka tujye ku ngingo ya gatatu. Ni ingingo inasa neza niyo twavugaga, yego bya wa munezero uhabwa abaturage n'inyamaswa ngo zawusogongeyeho. ntabwo ari inyamaswa, ni n'ibimera ahubwo. Yego. iyi ngingo rero ni ijambo rya Bertrand Bisimwa yavuze ku bijyanye no kubungabunga pariki ya Virunga. Byanajyanye n'amavideo biriwe bapostinga, yaba uri Ngoma kuri X cyangwa Twitter, yaba Bertrand Bisimwa, hari video igaragaza rwose inkende n'izindi nyamaswa zo muri pariki ya Virunga zirimo zikina mu mihanda. Yego. Twihute rero turebe ibyo yavuze. Yego. Ibintu avuga muri make byubakiye ku ngingo, ku bikorwa bya politike bigera ku 8. Igikorwa cya mbere ni uko mu rurimi rw'igifaransa avuga ngo l'établissement de la sécurité dans et autour du parc en prêtant main forte aux rangers. Ni ukuvuga ngo ni kugarura umutekano muri parike mo imbere ndetse n'ahahakikije, bafasha bashyigikira abari bashinzwe kurinda pariki. Ni ukuvuga barabongerera ubushobozi, barabongerera imbaraga. Yego. Noneho ikindi gikorwa, ibyo ni ibikorwa bya politike bigera ku 8 bagiye gukora, birimo gukorwa. Yego. Bagira ngo habungwabungwe iriya parike n'urusobe rw'ibinyabuzima biri ururimo. Igikorwa cya kabiri, le retour progressif des animaux du parc qui, deux fois, se prélasse sur certaines artères principales du parc national de Virunga, bloque le passage aux véhicules pendant des heures pour forcer nos yeux admirateurs. On sait désormais voir en masse des familles de gorilles, des hippopotames, des antilopes, quelques lions qui se font encore discrets. Ati icyo bagiye gukora kindi ni ukugira ngo inyamaswa, haragaragaye inyamaswa zisohoka parike zikaza mu mihanda. Yego. Ugasanga zikereza abagenzi, ko bisaba amasaha kugira ngo inzira iboneke iyo zagiye mu mihanda. Aha ngaha aratanga ingero imvubu, ingagi, impongo n'intare nkeya ku mubare mutoya, kuko zo zikihishahishamo gake, ariko ngo nazo ziragaragara ariko atari cyane kuko zikihishahisha. Icya gatatu, la protection des limites du parc à travers des mesures comme l'interdiction aux riverains du parc de s'introduire à l'intérieur du parc pour y mener des activités champêtres ou celle de ramassage du bois mort. Ati ni ukurinda imbago. Yego. Imbago za pariki, turinda cyane cyane abantu bahaturiye, ko biracyagaragara ko hari abantu binjira muri parike bagiye gushaka inkwi zo gucana, abandi bagiye guhingamo. Ibyo ngibyo turaza kubikemura, noneho imbibi zijyeho kandi zubahirizwe. N'ubundi ngo zariho, ahubwo zizatangira kubahirizwa, bibanda cyane cyane gukumira ababinjiramo bajya guhinga n'abajya gushakamo inkwi zo gucana.
umva bamaze kumaramo FDLR bagomba kuhitaho. Erega ubundi urebye ahanini FDLR niba bikoraga ibi bikorwa byose mu Shakamba. Noneho ikindi cya kane la reconstruction de la clôture autour du parc pour empêcher les animaux d'envahir les habitations riveraines du parc. Hazabaho kuzitira. Yego. Hazabaho kuzitira parike kugira ngo inyamaswa zibuzwe kujya zitera abantu bahaturiye, zitera mu mirima yabo kuko ziranabononera iyo zihateye. Hari naho zishobora noneho no guhitana n'ubuzima bw'abantu cyangwa no kubakomeretsa. Ingingo ya gatanu, la sensibilisation de notre population au respect du parc et de son contenu pour en bénéficier les dividendes à travers des projets de développement à initier autour de ce patrimoine mondial. Ati hazabaho kwigisha abaturage kugira ngo bajye bubahiriza pariki. Noneho ibyo bakora byose babikore bubaha parike, bayubahirize, kandi noneho habeho no kuri ya parike yinjiza amafaranga, ibyiza byayo abaturage bagira ibyo babona ku byiza parike yinjiza, ku mafaranga yinjiza, abaturage bajya babibona binyuze mu bikorwa by'amajyambere, babone ibikorwa by'amajyambere bakesha uwo murage mpuzamahanga ku rwego rw'isi. Yego. Gatandatu, l'action de reboisement menée dans et en dehors du parc a permis d'une part la reconstruction d'une grande partie du parc devenue presque désertique par l'activisme des FARDC et des FDLR, et de l'autre, l'implication de toute notre population à planter les arbres dans leurs parcelles et champs pour leur propre bien-être. Aujourd'hui, les arbres poussent dans tout le territoire de Rutshuru à la grande satisfaction de tous. Ati hazabaho ibikorwa byo kongera gutera ibiti. Bongere gutera ibiti haba muri parike ahabereye aho ariko no hanze yayo. Noneho ibi ngibi bizafasha gusana ibyagiye byangizwa na FDLR na FARDC, aho bagiye basiga hameze nk'agasi. Ati n'abaturage bazabigiramo uruhare, batera ibiti ku butaka bwabo, mu mirima yabo, kugira ngo bibagirire akamaro. Tuzi ko igiti gifite akamaro gatandukanye. Uyu munsi ibiti biramera hose muri teritware ya Rutshuru, ariko iki ngiki ntabwo ari hazabaho. Ibi bikorwa byatangiye gukorwa, iki ngiki cyatangiye gukorwa mu Shakamba. Murabyibuka bari gutera ibiti? Iki cyatangiye gukorwa kuko na hano barabivuga ko cyatangiye gukorwa. Cya karindwi rero kibanziriza icya nyuma ni uko nous entendons mettre en place des pôles de rapprochement citoyen autour du parc où les compatriotes viendront se réunir pour mener des réflexions et partager les informations sur les bienfaits du parc et concevoir des projets de développement pour la conservation de cette réserve mondiale de la biodiversité. Ati turatekereza gushyiraho ahantu hazajya hahurirwa n'abantu bahaturiye, baturiye iriya pariki. Ubwo ubyumvise neza, ni nka sare, ni nk'inyubako. Yego. Aho abantu bazajya bahurira ngo bakigishwa, bakanatekereza ibyiza byo kugira parike nk'iriya, bakanatekereza n'imishinga bakora ijyanye n'umurage nk'uyu nguyu, n'umurage wo ku rwego umurage kamere.
umurage kamere wo ku rwego rw'isi nk'uyu nguyu bw'iyi pariki. Urumva rero ibi ngibi ni ibintu by'ingenzi, ni nacyo cyari cyarabuze hariya. Iyo bakoze nk'iki ngiki ngira ngo kinyibutsa hariya hari parike, bambe hari hoteli iyo bita Ruindi, niba warigeze ubona amafoto yayo. Ntabizi yariho rwose ubona ko ni muri parike neza, ahantu nk'ahari abantu bashobora kuhahurira bakungurana ibitekerezo, bakahategurira imishinga ibateza imbere igendeye ku miterere ya hariya nka parike. Nk'uko hari parike bagatekereza icyo bakora kikabyara umusaruro hariya. Icya munani rero, des réflexions sont en cours pour concevoir des solutions intermédiaires à l'utilisation notamment de la braise ou du bois de chauffe dans nos ménages. Ceci dans l'intérêt de la protection du parc national de Virunga. Ati harimo harakorwa inyigo, haratekerezwa uburyo habaho ubundi buryo bwo kubona ibicanwa bitari ibiti mu rwego rwo kubungabunga parike. Ibicanwa ibyo bacana mu ngo bibafasha gucana kugira ngo habeho kubungabunga iriya parike, cyane ko benshi baburaga ibyo acana yajyagamo bagashakamo ibiti. Yego, ngibyo rero ibintu Bertrand Bisimwa yagaragaje birimo gukorwa, ibindi birimo bitekerezwa mu rwego rwo kurinda parike ya Virunga. Yego, ngira ngo nta byinshi twakongeraho usibye gushimira M23 AFC kuri iki gikorwa cyiza n'ibyo bakoze. Nibyo dukwiriye kubashimira, nta nubwo ari natwe twenyine. Igikorwa nka kiriya iyo gikozwe gifite akamaro ku rwego rw'isi, ntabwo gifitiye akamaro ba bandi bahatuye gusa. Yego, ibintu nka biriya ni ibyo gushishikariza abantu, ni ibyo gushimirwa, ni ibyo gushyigikirwa, ko bifitiye akamaro isi nzima, ntabwo bifitiye akamaro abantu batuye hariya gusa. Yego, ndumva twajya ku ngingo isoza. Yego, ni ingingo igira iti umuryango w'ubumwe bw'i Buraya waheje ibicuruzwa bya Kongo birimo kakao n'ikawa. Ubwo rero byakumiriwe ku isoko rya biriya bihugu bigize uriya muryango. Nibyo Bwana Sentama, byababaje ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho kugira ngo bushake icyo bukora ngo bukosore, ahubwo butangira gushinja ibihugu bituranye ko ngo byaba byaragize ubugambanyi. Ni byatangajwe na Minisitiri Julien Paluku. Minisitiri Julien Paluku rero yavugaga nyine kuri iki cyemezo, ni Minisitiri ushinzwe ibicuruzwa byoherezwa hanze Julien Paluku. Yego, yavugaga kuri iki cyemezo cy'ibihugu by'Uburayi byafashe umwanzuro ko ibyo bicuruzwa birimo kakao n'ikawa bihezwa. Iki cyemezo rero cyafashwe ku isoko ku mpamvu zirimo kuba aho ibi bihingwa hangizwa amashyamba, hakaba hari n'umutekano muke bihura n'ibyo n'ubundi n'ingingo tuvuyeho. yego. Minisitiri Julien Paluku kuri wa 30 ubwo n'ejo yasobanuriye abanyamakuru bateraniye i Kinshasa ko kugira ngo umusaruro wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wemerwe ku isoko rya European Union habanza ubugenzuzi ku hantu uturuka. Aho yagize ati European Union yashyizeho abagenzuzi bagomba kuza kugenzura imirima ya kakao n'ikawa kugira ngo barebe niba koko bidahingwa ahantu hatemwe amashyamba yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu muyobozi yagaragaje ko ibihugu byabo bitishimira ko aba bagenzuzi baba mu bihugu by'abaturanyi. Nuvuga ngo Kongo, iki gihugu cya Kongo ntikishimira ko bano bagenzuzi bataba muri Kongo, ahubwo baba mu bihugu by'abaturanyi. Urabizi buriya kubera ko badataha hariya babura uburyo babaha kabitugukwaha. Yego. Ngo mu rwego rwo kugaragaza ko raporo batanga ziba zirimo amakuru atuzuye.
yagize ati mu buryo buteye amatsiko bamwe mu bagenzuzi ba European Union baba muri Kenya, abandi baba Uganda, abandi bari mu Rwanda. Abo nibo baza kugenzura imirima ya kakao n'ikawa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubuse barumva bahaba gute hadatekanye koko? Umuyobozi w'ikigo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishinzwe kongera umusaruro w'ibicuruzwa byoherezwa mu mahanga, Mike Ntambwe, yatangaje ko iki cyemezo kizatangira gukurikizwa tariki ya mbere Mutarama 2025, kizatuma ubucuruzi butemewe bw'ikawa na kakao bwiyongera. Ntambwe yasobanuye ko buri cyumweru Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ihomba toni zirenga 400 za kakao inyuzwa mu nzira zitemewe n'amategeko, ifite agaciro ka miliyoni 60 z'amadolari. Ese Sentama, ari wowe ubundi waba ubona igihugu gifite ibicuruzwa ibyinshi bikajya bigenda magendu nk'uko batubwiye ziriya toni? Yego. Ubundi ntiwabahagarika bakabanza bagashyira kuri gahunda bakabiha n'uburinzi ku buryo bitazongera gukorerwa magendu gutyo? Mushakamba, ngira ngo iyi nkuru nuko ariyo turiho. Yego. Ariko hari n'izindi twagiye tubona zisa nayo, wenda tuzirebe tuzigireho tubigereranye n'ibi. Mu bihe byahise wabonye kompanyi y'indege ihagarikwa. Mu bihe byahise wabonye umupaka wa Zambia na hariya ahitwa Kasumbalesa, ngira ngo urabyibuka ko naho hahagaritswe. Zambia ivuga iti Kongo bifitemo akajagari, babanza bakemura akajagari bifitemo. Ubwo rero urumva ko nta gitangaje kirimo, kuko n'ubundi bisanzwe bibaho Kongo. Biriya mu cyongereza babyita business as usual. Yego. Niko bisanzwe. Niko bisanzwe. Ubwo rero urumva ko kubahagarika n'ubundi ntabwo aribo ba mbere babahagaritse kubera akajagari, kubera ibibazo. Ariko buriya ahubwo ni byiza, ngira ngo umuryango w'ubumwe bw'i Buraya, Zambia bahagaritse kompanyi y'indege. Nabo icyo bakoze kugira ngo ni nko kuba barimo. Yego. Babigisha Kongo imikorere. Ahubwo noneho Kongo, tugarutse ku ruhande rwabo, twavuga tuti Kongo ni umunyeshuri mubi. Yego. Niba yiga ntifate, ntiyigire ku byo yanyuzemo, ntibone igisubizo cy'ibibazo ifite ihereye ku byo yanyuzemo, Kongo twayifata nk'umunyeshuri mubi. Birumvikana. Yego. Reka tugane ku musozo w'aya makuru. Hari n'abatutangiye kutwandikira ati se twabaye amahoro ko nta makuru twatanze. Yego. Kugira ngo abagereho twagiye mu bunane Mushakamba. Twagiye mu bunane cyangwa muri veye, hirya no hino bari mu bitaramo bita veye. Yego. Ubwo bagize ngo niho turi, ariko turi muri veye y'amakuru, ntibahumure tureba turabagezaho. Kandi ari hafi. Twagana ku musozo rero Mushakamba. Nyemerere tugane ku musozo, ariko mbere yuko tugera ku musozo neza, twongere twifurize abakunzi bacu umwaka mushya muhire. Yego, tubifurije umwaka mushya muhire wa 2025, bo n'imiryango n'inshuti zabo bose hamwe rwose. Umwaka mushya muhire wa 2025, ngira ngo tugiye kuwinjiramo nyuma y'igihe harabura nk'isaha ngo tuwinjiremo. Harabura isaha imwe, ko ndabona saa 5 zirabura iminota. Birahurirana, inkuru za yacu irahagera mu minota. Turabaha ubunani. Yego, turabaha ubunani. Ngira ngo twabanye neza muri uyu mwaka. Nuru ya Mashariki yaravutse. Yego. Umuco wacu TV ho twari dusanganwe rwose, ntago twareka kubashimira. Ejo tuzabashimira neza. Yego. Tuzafata umwanya hakiri kare tubashimire. Tubibutse rero inkuru twaganiriyeho, twagiye Isake tureba ukuntu M23 ihahereye ubunani busharira burura. Special Force ya FRDC
hakaba haguye ndetse n'umusirikare wo mu rwego rwa koroneri w'ipeti rya koroneri. yego birumvikana hari n'abandi bo munsi ye bahaguye batari bake. nta koroneri ugenda wenyine, ntabwo yagenda wenyine, kirazira, hari abagomba kwisasira. Noneho tujya Kanyabayonga tureba ukuntu bizihije Noheli. yego byari bishyushye, byari byiza cyane. ikindi twarebye uburyo M23 AFC irimo ibungabunga pariki ya Virunga nk'uko byavuzwe na Bertrand Bisimwa umuhuzabikorwa wungirije. ikindi tuganiriyeho turebeye hamwe uburyo umuryango w'ubumwe bw'i Buraya waheje ku isoko ryawo ibicuruzwa bya kakao n'ikawa bikomoka mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. barakoze rero abari badukurikiye, turabashimiye. tubibutse gukanda subscribe ku batarayikanda, ikandwa rimwe gusa, bakande like iyo wayikanda inshuro imwe ku nkuru imwe, bakande share yo wayikanda inshuro nyinshi woherereza inshuti zawe, ibyo birashoboka. ikindi kuri comments ho urakanda ukanandika ukatwandikira ubutumwa. ubwo iyo utwandikiye comments ni ibitekerezo byawe, uko ubyumva, uko ubibona, bijyanye n'uburyo dukora, bijyanye n'amakuru aba yatangajwe. ubwo rero mutwandikire, mubidushyikirize, turabakunda cyane. simbabwira ngo ijoro ryiza, ahubwo ndababwira ngo umwaka mushya muhire wa 2025. Mushakamba nawe umwaka mushya muhire, kandi mikoro ni yawe. umwaka mushya muhire kuri twese abadukurikiye mwese, abakunda Umuco Wacu TV ndetse na radiyo televiziyo Nuru ya Mashariki. mwese muhirwe, muzahe muronke, muzabona ibyiza byinshi cyane. Imana izakomeze ibane namwe. ndabashimiye cyane.